Nge nasengiye umukobwa amaze imyaka 3 n'amezi 6 ari muri regre ari muri regre ntakina koresheje ni delivarence naramusengiye gusa naramusengiye ndagije ndamubwira ngo ugenda sengera amazi ndamubwira ngo yanywe regre zirahagarara iyo ni delivarence nokuvuga rero impamvu batayumva batayemera ntibayizi nta nubwo yenda bayibakorera bayibasobanurira kariyo ariko nge uburyo ntayemeramo ni uburyo bayibakora ahubwo babarongora Nongere mbasuhuze mwebwe mwese mwahisemo kujya mubana natwe kuri Gorogota TV muri abantu bagaciro cyane muri abantu badasanzwe Imana ibahereza umugisha kuko mwahisemo kugumana natwe tugafatanya uyu murimo w'Imana tugafatanya kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo Imana ibahereza umugisha wowe dukurikiye utari wakora subscribe igihe ukibona ufungura ikiganiro ukabona aho handitse subscribe haracyatukura ntabwo urayikora kandaho haba umukara kandi nurangiza kande ku ukazogera aho ngaho handitse all kirango ibiganiro byose dusohoye bizaje bikugeraho bitakugoye nkuko uyu munsi mubibona rero turi kumwe n'umukozi w'Imana n'undi kibisanzwe amazina ni yayandi ni Bishop Brigitte muramumenyereye cyane rero uyu munsi ndabona noneho yaje ari mushyashya ari ku micyo ya hatari yaje ari mushya gihe cyose ahora dutungura rero reka tumwakire adusuhuze ubundi twanzike n'ikiganiro cyacu murakoze pastor reka tubanze tubaye imana dusenge imana ya Isaka na Yakobo na Abrahamu imana yadutoranyije imana yaturemye imana yatugiriye neza turakubashye turi munsi y'ijuru ry'amahoro tuguhaye icyubahiro kuko wavuze neza ko ijuru ari intebe yawe wicaraho isi ikabakabaho k'ibirenge ukandagizaho niko mu ijambo ryawe rivuga rero turi muri Yesu wadushyizemo kandi ugumye kuturindiramo ubwoko bwawe dufite amashimwe yuko turi amahoro dusaruma yabigenje wewe yafashe ibitambo 1000 azamuka kanunga gasumba kandi kanunga ubwo aragenda atanga ibitambo 1000 aravuga ngo barashima ko bari amahoro natwe rero dushimye ko turi amahoro ituro ry'uko tuvuze ko turi amahoro niryakirwe mu gihugu cyo mu ijuru tusengere uyu mwanya twinjiyemo mwuka wera nabane natwe kandi natsikamira imigambi y'abadayimoni yose yarwanya uyu mwanya kandi dusabiye umugisha abantu bose bakurikirana Gorogota TV ndetse n'abandi bose bazabasha kuyimenya niyaguke igira umugisha kandi n'abamva bagira umugisha mu izina rya Yesu amen Imana iguhe umugisha yego akoze cyane nkuko mubibona Bishop Brigitte uyu munsi aje kugira ngo aganirire abakunzi ba Gorogota TV abaganirire ragira udushya twinshi agira udushya twinshi ariko se uyu munsi Bishop Brigitte utuzaniye iki eh udushya ni twinshi no bizi se uyu munsi uje ku uzibintu je ku udushya zanye nje kwibaza se deliverance ikorwa gute nje kugira ngo ngaragarize abantu cyo bita deliverance yo mu bakozi b'Imana baba delivera ese bifitanye gahunda koko ni jambo ry'Imana nje no kongera kwibaza ese imiryango yacu twicikemo kinywa inzoga kandi twe twarakijijwe tutazimwa ibyo nabyo nkabyibazaho ndongera ndibaza ese koko doctrine z'amacanci cyangwa z'amatorero ntacyo zishobora kwangiza ku myizerere y'abakristo ngo twudushyanzanye kugira abantu mbese udushya twanjye no kugira abantu basobanukirwe ndumva uyu munsi ari umuzigo umuziku uremereye ntabwo byoroshye urakoze cyane Bishop bikira aho ngaho wahereye ku cyitwa deliverance ubundi se deliverance ubundi deliverance ni iki ubundi deliverance ubundi ni ngombwa ubundi deliverance ni mu cyongereza mu kinyarwanda ni ukubohoka cyangwa kubohora ni ukuvuga pastor arabohora umukristo akabohoka ariko irakorwa ariko ahubwo ikorwa iti
bamaje ngongwe baho ahubwo se reka mbanze mubaze bishop hagati ya pastoro n'Imana n'indubuhoro n'Imana ikoresha pastoro akabuhora abandi kuko Imana ibaramaze kubohora pastoro kera okay ahubwo harimo ababirenganiramo hari abo babohora nyine bakabakorera ibintu bya cyanditswe cyitwa umunwa ku munwa amaboko ku maboko amaguru ku maguru gituza ku gituza bakabaderivura muri ubwo buryo ariko siko bukorwa abantu bakaba bakaderivura muri ubwo buryo bagaceceka babikura ku ijambo rivuga ngo nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije kandi nibyo bakomora ku mugabo witwa Elisa Elisa niko yabigenje ngo ko twigiye ku birenge by'abatubanje kandi itoro ryubatse ku ntumwa n'abahanuzi kandi Elisa yarambitse umunwa ku munwa nyine yafashe umuntu aramurambika ubwire Elisa yarari mu mwuka tubivuge neza Elisa yarari mu mwuka kandi yaravuganye n'Imana kwari kuriya mwana ari bubashe kuzuka noneho nubwo turi ku birenge by'abatubanjirije biramutse bikozwe bitarimo andi marangamutima nibaza ko byakorwa ariko kuri uyu munsi wa none turimo nta nubwo wagombye gupratika icyo cyanditswe kuko cyagaragaza undi mwuka kurimo gusengera ijambo ry'Imana ryambwiye ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana bivuga ngo nibe ugende kuri Elisa wakoraga muri icyo gihe yubika umunwa ku bantu amaguru ku maguru ukabikora uyu munsi ukora delivarence ntabwo yabyumva ko ari ukuri ariko igitangaje harimo abakorerwa delivarence ni abana mu gakiza cyangwa se buriya ndetse umuntu uri imbere yawe igihe cyose ahora ari umwana mu gakiza imbere ya pastor umuntu wese ahora ari umwana mu gakiza ugasaba niba mutegetse ati Imana irambwiye ngo reka nkuhe urugero ntarajya kure hari ngo wigeze kubwira undi yagiye ngo amusengere ko yabuze urubyaro amubwira ko niba ryamana ari bwo arizabona urubyaro iri buhita ijyamo kuko ari pastor ari wamukoreye delivarence iyo ntago ari delivarence rero yitandukanye n'iyo Elisa yakoraga cyangwa se yajya kumukora delivarence agatangira akora ku gahanga ry'amusengera amanuka agera mu mabere yageze hasi ibintu byose ngo aramusiga amavuta ngo aramusiga nose ibi bintu pastor ntubigire ibikino abapastor barabikora barabikora usinzire ku maso barakuderivura bya hatari noneho rero bishop wakoze cyane kuzana iyo topic noneho duhe en detail ubundi deliverance ikorwa ite deliverance ya nyayo ikozwe deliverance ya nyayo rero ubundi ni ugusengera umuntu uriya deliverance ushobora no kumusengera utanamukozeho kuko ni amavuta ari kumushumba amanuka akaderivura uje gusengera ushobora no kutamukoraho yenda wanamukoraho ariko hari aho kame ugomba kugarukira kandi ikindi burya deliverance inakurwa hari abaprotokoli ubundi se wakora deliverance y'umuntu uri umugira ngo ayishobora kuko hari ababa bagufasha kubera izindi imbaraga zimanuka zije kubohora wa muntu nawe aza mu zindi imbaraga zifite imbaraga zikomeye navuga ngo niziba zimurimo zirwanya ubuzima bwe rero ni ukuvuga ngo baramusengera bashaka gukoresha amavuta bashaka gukoresha gusenga gusa kandi wa muntu akabohoka ashobora kubohoka hari abazimu bamuvugiyemo ashobora kubohoka hari uburwayi yari afite buhita bukira ako kanya ni ibintu biba live deliverance ubundi barayivu ihita igaragara umuntu akabohoka nyine icyo yaje kimuhambiriye cyangwa kimuboshye cyangwa uburwayi bwaje bugaragara ugahita bukirira aho ngaho none bishop ko hari abantu batemeranya namwe bavuga ko ibyo bintu bya deliverance n'ubundi ari ubutekamutwe bo bemera ko bitabaho bavuga yuko iyo umuntu yihannye akakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwa babaye icyaremwe gishya ibyo ngibyo noneho bya deliverance ibyo biza gute wahamagawe kandi noneho hakorerwe kufite ikibazo ntushaka kubona umuntu ya arara ibintu bimuniga cyangwa se
inda ayimaranye imyaka 14 itavuka ko nyina n'abasengi bafite imyaka 14 imyaka 12 batabyara nge nasengiye umukobwa amazi imyaka 3 n'amezi 6 ari muri regre ari muri regre nakinakoresheje ni delivarence naramusengiye gusa naramusengiye ndagije ndamubwira ngo ngenda sengera amazi ndamubwira ngo yanywe regre zirahagara iyo ni delivarence nukuvuga rero impamvu batayumva batayemera ntibayizi nta nubwo yenda bayibakorera bayibasobanurira kariyo ariko nge uburyo ntayemeramo ni uburyo bayibakora ahubwo babarongora ahiye koko ngo babarongora babarongora nyine ntese nago delivarence uyu munsi wa none ibi ni ibintu tuvuga tuba twarahuye nabyo by'ababitubwira kumva umuntu akubwira ati ngiye nasanze runaka ngo nkore delivarence arambwira ati nakiramo igitsina cye nibwo nzakira nibwo nzakira cyangwa se yankore delivarence ansiga amavuta umubiri wose iyo ntabwo ari delivarence ubwo ni ubusambanyi ako delivarence nyayo irakiza irabohora umuntu akaba muzima kandi bikabera live imbere y'abantu ako aba appointment uzansange mu rugo uzansange muri biro turi babiri ibintu nk'ibyizo delivarence ni delivarence none nk'umuntu ukurikiye gorogota tv none ahangaha ni ngibihe bimenyetso bigashobora kugaragara ku muntu wenda ari ugasanga na wafite ikibazo cy'uko ushobora gusanga akeneye deliverance n'iwanyu ubu ni ikintu kibishobora kugaragaza umuntu ko akeneye deliverance reka mbanze mbwira aba bantu bahuye n'iki kibazo bagiye muri deliverance babakorera ibya mfurambi ni igikomere bafite kuko ubakorewe ibyo utiteguye arababaye kuko kubagiye ushaka kugukira kukire haba ari byo ubasha kumusangamo ndimwe na imwe akaba yamuriye n'amafaranga amuriye amafaranga aramurongoye cyangwa amukoze ahatakamukoze icyo ni igikomere bafite mu buryo bukomeye reka muhe karibo azaza ndebe mufashe kumukiza n'igikomere mbanze muvure n'icyo gikomere na izaba deliverance ya counseling rero uti yabwirwa n'iki ko akeneye deliverance ubuzima burabikubwira ubuzima burabikubwira buriya kenshi ushaka kumwanga umuntu wagiye mu bapfuma afite amahoro ashobora no kuba ari mu rusengero asenga ariko yaragiye mu bapfumu uwo muntu aho ari hose akeneye delivarence kuko bakeneye kumusengera bya bintu yabanje gucamo bikamuvaho ashobora no kuba afite uburwayi kwa muganga bananiwe ubwo burwayi kwa muganga bananiwe ntabwo ari bwo kumwica hari ibiganza imana iba yarasize umugisha kugira ngo asengerwe abashe gukira hari ubabaho akagira uburwayi bugaragara ukajya kubona ukuntu nk'umuntu wabyutse akabona abaye gake ukajya kwa muganga agose bikanga n'urugero hanze ariko icyo gihe ashobora kugera ku mukozi w'imana ufite ya mpano ya delivarence yamusengera ukuboko kukarambuka ntabwo ari byo n'imajina nibyo twakoreshejwe turabibona hari benshi nasengeye bazabona n'iki kiganiro bazashyiraho comment kabisa kuko nge izo ni kanabonye nahuye nazo mbega mu kuderivura urarenze njyewe nkora delivarence ko nari umugabo se kuko abagabo aribo bakora delivarence ugasanga bawe n'abagore babatekuye abagabo nibo barongora gusa cyari n'abagore bararongora none se ari ko numva ko ari n'abagore b'abashumba nabo barongora se barongora ntabwo abagore barongora bararongorwa ntabwo barongora ibyo bintu none se ko ari n'abagore b'abashumba nabo abagabo baza kugira ngo ari bishop kazi niba ari abapote barongora se bavuga bati umva kugira ngo uwo mwaka ukuveho n'izi nyatsi zikuveho n'ibyo ni uko ubanza uzi ukandongwa reka mvuge ngo baramutse nabo bahari uretse ko yenda navuga ko atari na benshi uyavuga ko bahari kuko impamvu mbikubwira ibi bintu mvuga abantu babyumve cyane ntibabifate nk'ibintu biri blague njyewe nahuye n'umuntu aza muri biro yanjye muri counseling yarabimbwiye numva agahinda kandi nshavuga ariko mana mu myizerere harimo ubujiji bukomeye none se nguhe ingero z'ababishop kazi bangahe ugiye kubavuga oya batwaye abagabo baje muri baje gukoresha televiziyo
yaratse bikarangira bishop akaza amubwiye ati ri umva ukuntu Imana ivuze iravuze ngo umureke n'ubundi afite imyuka mibi ngwino nyijyane iyo nago ari delivarance nawe yari yagiye gukora ubwo nubuhanuzi nabwo turavuga nubanuzi buri technique yo kubeshya abantu ubwo iyo nago ari delivarance ariko mu buzima nawe cyari cyamujyanye kuko yari yamubwiye yuko imyaka iri bukira ruko babanye ariko yamuryamanye nawe yaryamanye nawe bakaryamana kumva ne ataraga ugati none yiravuze ngo guma reka yenda mbivugeho ukuntu mvuga ngo abantu nibagira ubwenge cyane babanze banashishoza ibyo bagiye gukorerwa bamenye ngo ariko ibi bintu ngiye gukorerwa ubundi uyu muntu ntarari birimo n'umugore yabihanura cyo ntibyari deliverance akabihanura mu rwego rwo kugira ngo atware umugabo w'abandi sibyo akitwaza ubwo buhanuzi agasenya urugo rw'abandi yoyo nago ari deliverance no buhanuzi ariko abagabo bo kenshi kenshi arakubwira ati niryamana nawe umudayimoni uri muri wowe aragenda urubyaro wabuze ruraboneka kwegera umukozi w'Imana bikuraho icyangiro bikuraho inyatsi noneho wa muntu akavuga ati koko uyu muntu ni sawa rero ndajya kumbwira abantu babashe gusobanukirwa ibintu bajyamo kandi nababikorewe n'ukuri ni igikomere gikomeye bazagerageze tuganire tubakore counseling yo kugira ngo babashe kuruhuka ariko nabashishikariza kuvuga ngo uyu munsi wo byakorerwa byakwegera inzego z'umutekano zikamufasha urakoze cyane bishop turacyari kuri Gorogota TV abadukurikiye mukore subscribe aho ngaho kuri Gorogota TV ni inkunga yanyu ikomeye cyane bishop wavuze uti noneho ikindi kintu turi buze uravuga ngo ababyeyi umuntu afite ababyeyi bakaba basoma ku gatama ngo ngo akaba yarakijijwe byo wumva byagenda gute byo washaka kuvuga ngo bigende bite reka nkubwire tubaye mu nsengero turakizwa twubaha Imana hazi icyo bita doctrine ziraje zirirutse zikubise ku bakristo ati ninkuba nuvuye no kugura byeri zagutenga ni numva ni wawe mu rugo byeri yagezemo nzagutenga mu rusengero korali ntuzayisubiramo no guterana nzakurukana n'abashumba ugukura mu nshingano akagukura no mu rusengero ibyo byo nagashya uzi kuba umuntu yagukura mu nshingano akagukura no mu rusengero bishatse kuvuga ngo urusengero barugize urugo rwabo ntabwo ari urugo rwabo urusengero ni ihuriro ry'abantu bose bashaka kuba muri iyo myizerere y'uwaguhamagaye nagushaka gukura umuntu mu nshingano ngo umukure ku igaburo umukure mu kingo nurangiza ngo navuge ngo umwirukanye mu rusengero kwa mu rusengero se wowe n'urwawe Imana ikwirukanye se wowe mu rusengero wabigenza ute nuko noneho bakibagirwa ko twe twakijijwe cya turi abashumba ariko wenda aho twashatse barazimu cyangwa se inshuti zacu duturanye nazo zizakora ubukwe zinywa inzoga dutahe ubukwe ariko niba kubona mu bukwe ibyo bintu birarenze pastor uzi ko umuntu ataha ubukwe mu rusengero yaza bagahita bamuhagarika ngo atashye ubukwe bwa burimo inzoga bagahita bamuhagarika akaba igicibwa mu rusengero ngo yatashye ubukwe ngo burimo inzoga ese tukibaza ya miryango yacu ntigira bene wacu ese nta shuti twiganye nazo ese nta shuti twakoranye nazo ese ntabo twaturanye ese tuzaba twenyine nk'ibicibwa ngo kubera ko abo turi kumwe nabo batarayoboka ibyo twizeye icyo nicyo nongera nkibaza nkavuga ngo iyo myumvire y'abashumba bayigabanyije bayiganyije ngo mbwire ukuntu usoba uko azaza gusura nkwe inzoga ukamubwira ngo ntabwo ndi bukuzimanira hano turi abarokore ngo ntabwo ndi bukuzimanira ngo hano turi abarokore ntabwo ndi bukuzimanira hano turi abarokore ibyo bintu urumva uzaba urimo kubaka umuryango cyangwa uzaba ushaka kuba igicibwa mu muryango ibyo ni bya bindi ariko rero byo ngibyo kuba nta muguriye inzoga ntibivuze yuko nkwiriye kuba igicibwa mu muryango kuko ibyo asanze nibyo agomba kwakira ariko hari uburyo twakira abakuru hari uburyo twakira abakuru abakuru nshaka kuvuga ni ibiki hari nyoko wakubyaye
hari so akubyaye hari nyoko bukwe hari so bukwe hari inshuti yaki kandi uramubaza ngo ngurafata iki siko umubaza se urafata iki ati mwana wa ati rwose ati buri ureba iyo mitobe yarananiye ati ibintu nk'ibyo ngibyo byose uzamubwira se ngo muze ngubu ngo ntabwo hano ngo bishoboka niko uzamubwira ntabwo bishoboka courage gusa icyo nge nakubwira ngo ha ntabwo icyo utarya kivuga kukiriye bitumye atazajya mu ijuru bibiranye na nayisomye irambwira ngo byose byezwa no gusenga banyumve neza ntabwo ndimo kuvuga ko kunywa inzoga atari icyaha ahubwo ndimo kuvuga uburyo abo twasigaranye mu miryango batizeye kimwe natwe ariko ubwo ngubwo ushatse kuvuga yuko inzoga tuvuze ngo byezwa no gusenga bivuze yuko inzoga umuntu ayifasha akayisengera yakwera ariko mvuze ijambo abantu bose bazi muri bibiliya ntabwo mvuze inyuma y'ijambo uwumva mvuze inyuma y'ijambo azantera ibuye kandi nta nubwo mvuze ko inzoga bayisengera ngo yeswe ariko mvuze ibiri mu ijambo ngo byose byezwa no gusenga ariko ntabwo mvuze ngo ntibazisengere zeswe ahubwo nshatse kuvuga ko doctrine bagombye kuzigabanya bakamenya ko nibe uwo mwiganye yakoze ubukwe burimo inzoga kuko azinywa utatenga umuntu ngo nuko yatashye bwa bukwe utagombye kuvuga ngo kwa so wanyu banywa inzoga ntuzagerayo ngo nugera ugasaba zishyize ku meza zawe ngo kwa jina Yesu toka dayimoni abantu bagize dayimoni kandi ababakurikiyemo barakureze bagize hatu bagize dayimoni ako gakiza ukabonye ejo bundi barakuguriye ikigozi barakwambitse barakwishyuriye amashuri urangije ubatogeshejemo abadayimoni ese niba ubona koko ibyo bintu barimo bidashoboka ntago wagenda ukabasengera bwombe bucece witonze ariko nurinde gutokesha abadayimoni umwana yava kwa se wawe yatashye ubukwe burimo inzoga yari umuririmbyi nguramutenze ese uragira ngo uzamubera se wabo ko umukuru uzamubera se wabo uzamubera nyina wabo uzamubera nyirasenge kurimo kumuca mu miryango izo ni doctrine n'imyumvire kuba nicanye n'uyu nkwa nayinyweye ariko kuba wicaranye nawe no kubujya kuba yajya kwa se wabo no kugira gute ntekereza yuko abenshi ntekereza ko batabatenga barabatenga barabatenga use kuba yatashye ubukwe burimo pastor ngiye kwibeshya nawe pastor asibyo ntabwo bizi ko ari amatorero hano abatenga hadeperira nabatenga abatenga rwose ntabwo ushobora gutaha ubukwe nk'urugero genda hari umuntu wishingiye sibyo ntabwo wabutaha ngo uze ngo uvuge ngo nguragaruka mu mirimo y'itorero kandi umenye yuko ashaka kwishingira ari mushiki wawe yenda n'ubundi wishingira ntatumira ariko ejo bundi wamusura none si icyo gihe azacika kwa mushiki we ngo yarishingiye icyo cyo ntigishoboka izo ni dogitirine twebwe abanyamadini tugomba kugabanya njyewe n'inama ntanga ariko sintegeka ariko numva harimo ihohoterwa ry'abakristo numva harimo ihohoterwa ry'abakristo kandi bakaba muri icyo kintu bakakibamo kimeze gutyo akavuga ati sinajyayo hariya ninjyayo bakoze ubukwe harimo izo nzoga bakapasiteri akabimenya araza kunkenga ubwo yatajyayo nyina wawe yajyayo atariko kanaka reka atabutashya ati se ntimuzi ko ari umwadeperi ese ntimuzi ko ari umupower of god ese ntimuzi ko ari umuzayoni ese ntimuzi yuko asengera muri caci zose ubona ubu ugasanga ba nyirasenge baramwanze bagize bate noneho nko kuba kristo uyoboye bagukurikiye hano kuri Gorogota TV kuko birashoboka yuko idini cyangwa se doctrine z'amatorero uko bazubatse n'uko babikoze n'uko nguko ariko noneho hari doctrine za power of god ni ukuvuga ngo nk'umukristo ugukurikiye hari icyo twe twavuze tuti nk'umubyeyi akagusura ntago anywa ibyo mitobe n'iki ku byerekeranye nk'inama watanga kuri abo bantu mu buryo bwo kubaka umuryango no kugumya gusigasira umuryango inama watanga ni iyi pastor ndagira ngo mbanze nkubwire ko umuryango ari ikintu gikomeye iyo uvuye mu muryango uba mayibobo urumva amadini
tubaha Yesu ariko tubabona hari aho bavuye aho hantu bavuye rero bagomba kuberera imbuto kandi muri uko kuberera imbuto bagakizwa no mu itorero ariko hari aho tutagomba gutuma bava mu muryango wabo njyewe inama nababwiraniye iya mbere nibera imbuto sibyo kandi niba bo badashobora kwera imbuto n'ubundi n'agakiza barakabuze ariko nkabwa ngo ntibave mu muryango ntibave mu muryango kuko umuryango ni ararwara ukamurwaza mu itorero ushobora kurwara ntibazamenye ko warwaye mu itorero ushobora gupfa pastoro ntagushyingure ibi ntabwo ntinya kubivuga ko ndi pastoro rwose ntagushyingure ushobora kujya mu bitaro pastoro ntazamenye ko wabigiyemo ko yenda udatanga icya cumi kiremereye kubera se nta mirimo mu rusengero ugira igaragara yenda nta nakuzi ariko umuryango uzakumenya muri ibyo byose ariko ubwo hagati aho ngaho wenda kubagukurikira badukurikira hano kuri Gorogota TV aje kuvuga ati wenda itorero nta gaciro rifite nta gaciro k'itorero igifite agaciro ni umuryango none se agaciro kari muri wowe kuki wagiye gushaka mu itorero nongeye mbigusubiremo itorero ryamubonye avuye mu muryango sibyo ntabwo mvuga ngo itorero nta gaciro rifite ahubwo abapasitori bashobora gutesha agaciro itorero sibyo abapasitori bashobora gutesha agaciro itorero bigatuma n'umukristo nta gaciro rimugirira arigirira none se niba arwaye akarinda ava mu bitaro atarasuwe niba yarabyaye akabona nta mudiyakoni wamugeze w'urusengero mu rusengero ntibazi ko habonetse umubyeyi wabyaye niba yarapfushije cyangwa apfakara urusengero ntibibibone ubwo umukristo azavuga ngo itorero rifite agaciro agaciro ni ibikorwa abasha kubona k'ibyo bamukoreye ariko rero niba hari dogitirine zishobora nanone kumukura mu muryango ndamugira inama ko agomba kuba mu itorero agakiranuka akamenya ibyamujyanye mu rusengero ariko agaha umuryango we agaciro agaha umuryango we agaciro murabyumvishe rero bakunzi ba Gorogota TV agaciro k'umuryango na dogitirine mu itorero cyane cyane ibiriho muri iyi minsi byinshi tugenda tubona abantu benshi ntibabihuze ntibabyumve kimwe ariko ukuri kwa byose indangagaciro z'umuryango zirakwiriye cyane cyane ko buri muntu wese agira aho akomoka akagira aho avuka ikindi cyongeyeho kumenya Yesu bikaba ingenzi rero Bishop Brigitte arimo atanga inama zigiye zitandukanye cyane cyane ko kuri kw'ibiriho muri iyi minsi ugenda ubona ugasanga ari benshi bakomerekeye mu itorero komerekejwe n'umushumba komerekejwe na Bishop komeretswa n'umudiyakoni komeretswa n'umukristo mugenzi wawe ari byinshi ariko nanone igikwiriye ni ukubanza ukamenya ngo byose ubyitwaramo gute rero Bishop tugana ku musozo wenda kubwa iki kiganiro tugiranye abakurikiye Gorogota TV buri muntu wese nzi neza yuko inama utanze n'ubujyanama abantu benshi babyumvishe kandi nzi neza yuko izi nama zizabafasha zikagira aho zibageza rero turimo dusoza iki wabwira abakurikiye Gorogota TV ndagira mbanze mabwire ngo ni abanyamugisha kandi kuba bakunda Gorogota TV ni ukuvuga ko nanjye bankunda nanjye ndababwiye ngo umugisha w'Imana uri ku buzima kandi nkabasha kubabwira ntabwo ibyera byose ari amata nta nubwo ibikayangana byose ari zahabu ni byiza yuko ibintu byose ubijyana mu bwenge ni byiza ko nta kintu usiga inyuma kinjiyemo ariko kijyane mu bwenge kuko gusenga ni ngombwa umuntu udasenga rwose ntabwo navuga ngo aba ari byiza kuko hari ibintu umuntu bigira nko kuri bitatu aba akeneye mu buzima umuntu akeneye kugira itorero abamo umuntu akeneye umuryango umuntu akeneye igihugu ibyo bintu bitatu ugomba kubibungabunga ku buzima bwawe ntugiye na kimwe utakazamo kuko navuga ngo n'ibigomba kukugirira akamaro ku buzima ndabagira inama rero ngo ibyo bintu byose babihagaremo kandi babibemo neza kugira ngo babashe kugira icyo bageraho babashe kugira icyo uko batera imbere kandi dogitirine z'amatorero zikamira
arebe ibyo arimo aho birimo kumwerekeza aho arimo kumwerekeza kuko doctrine z'itorero zo uzitayeho zose ku ijuru wari ari kuri abantu kugira ngo nari kugira kandi amagawa avuga ari gusa yonyine nabyo nizi n'ibindi bibazo biraho nyine akagenda uko yumvisha abandi bagenda ariko ibintu bigapfira mu nzira abantu nibagira ubwenge mu bintu binciyemo ndumva rero nama nabagira njyewe amagawa avuga ari gusa ushatse kuvuga yuko kuba avuga ari gusa yaba afite ikindi kibazo cy'ubujiji ntabwo mvuze ubujiji sinabyubaha ukanga abakozi imana nibagenzi banjye kandi barahamagawe barahamagawe Yesu yabahaye impano y'ubwenge yabahaye no kuyobora kuyobora ntabwo byoroshye biraguye ariko iyo kenshi uyoboresheje indimi gusa zonyine zazindiza umwuka zonyine zishobora gutuma ntaho ugeze itorero n'abantu b'imana wagombye kuba hari ikindi kintu cy'ubumenyi wibitseho kuko iyo uri imbere y'abantu hari ibyo ugomba kugiramo logike mu byo uvuga mu byo ubwiriza rega buriya abantu tuyobora barakazi barakomeye cyane kubabwira ntabwo ari ukubabwiza indimi za mwuka wera gusa urakoze cyane Bishop aho bagusanga n'ubundi ni kuri Gorogota TV ngira ngo ushaka kukuvugisha n'ubundi namba zawe ziba ziri kuri screen hariya abatanga ko abatanga message comment ntekereza kujya uzisoma kawa nabasubiza ndazisoma ntabwo ndabasha kujya nzisubiza mvuge ngo bambabarire ariko zose mba nazisomye nazibonye kandi ndabashimiye kuko bakunda kumbwira ko bankunda nanjye ndabakunda nanjye ndabakunda cyane comment zose ndazisoma rero no kuvuga ngo umugisha w'Imana ujye uba ku buzima bwabo nkeneye ko Gorogota yaguka ikaba ngari cyane ikaba umurongo w'ibitekerezo bijyanye n'ibyo byose biba bibangamiye ubuzima bw'umuntu urakoze cyane Bishop Imana y'amahoro ibahereza umugisha mwebwe mukurikirana Gorogota TV rero Imana ibashyigikire we wakoze subscribe ndongera nkubwire ngo uri umuntu w'agaciro cyane Imana iguha umugisha na utari wayikora kora subscribe niba ukibona aho ngaho kuri subscribe hagitukura ntabwo urayikora ikore nurangiza ukore ku kazogera aho handitse all nurangiza ukore like na share comment ni ingenzi Imana y'amahoro ibahereje umugisha nimugubwe neza ciao ciao.